it means ikoningwe. Ikoningwe. Ngira ngo ngire abantu nyine bari muri negative side cyangwa se bari kuvuga ibintu bitari ngombwa, ndagira ngo nange mbishime hejuru. Gute. Mbishime hejuru mvuga nti Sheri wanjye mu minsi mikeya Imana yo mwijuru nziko igiye kumukiza, umuganga yavuze ko ashobora kumusezerera mu cyumweru gitaha. Ese reka ngurugero. Yesu asabira imbabazi Abisirayeli bamubambye ku musaraba. Ngira ngo Yesu turayize. Ati mubabarire ko mutazi icyo mukoze. Data, ubabarire ko batazi icyo bakora. Urumva? Se basabiye ubutabera. Ese kano kanya bimeze gute Abisirayeli? Bari basanzwe bamuvura igifu kuva kera. Ni yarasanzwe akirwaye. Urumva kuva kera. Yego. We niwe wabyihitiye muravuga ati ngiye mu njyane ikibogora negere n'ababyeyi byibura biraza kunyorohera kuruta uko naba ndi Kigali. Ariko ndagira ngo mbabwire ni n'amahirwe mugize kuko ibi bintu ribu yari kubyivangamo. Gute. Witwa Piala wo ku bitaro bya Kibogora yarampamagaye. Arambwira ati Yes, reka nongere mbasuze nzi mbifurize gukomeza kugwa neza aho mwa muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda ibitekerezo byanjye cyangwa se commentaire mutugezaho ku biganiro bitandukanye hano tubageza hano kuri Maisha Entertainment. Ngiye nitwa Muhire Jason, reka nongere mbahe ikaze mbonera kujya nsuza abantu bari mu Rwanda, nsuza abantu bari mu bihugu bituranye n'u Rwanda cyangwa se ibihugu bihana imbibi n'u Rwanda, mbona kujya nsuza abantu bari mu ntara ya diaspora, mbabwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda nk'uko mujya mutubitugaragariza mutubwira yuko natwe mudukunda, natwe turabakunda. Kakanya nonge nicanye na wa mujene turinete twa filme ari turije bidupfobya mu marinete ya filme mu mataratara mu mataratara ya filme mu mataratara yijimye biturije yisekera yamba nipo wenyine tu hase mu buzima musongo niki kintu nyo kije cyukurakaza ngiye cyo cyose duhura mbunuseka hawe wari mu bibi hawe mu byiza mbunuseka ndagira ngo mite mboneraho no kuvuga gutya nduvuga ngo iyi si ntago isakaye sibyo buri wese yanyagirwa icyo ni kimwe icya kabiri iyi si nta mikino igira nange kuvuga rya jambo bajya bakoresha ari ndirimo nabonye abantu za kera yaba Neringabo niba ari na Karifan na Mizozo iyi si iki sinyoko ngene ya konsa bishye nshaka rwo bivuga isi rero isi nuko nkuko bimeze nibyo ndi kukubwira nuvuga ngo warakara wakishima kakano kubwengereka nkababwira abantu uzarebe gutekereza undi iyo ugize ikibazo hari ama image menshi cyane uburi kureba ayo ma image niya gutera kugira ute kuba wababara cyangwa kuba warakara yego urumva ushobora kuba wenda kubwiye nk'ijambo wowe iryo jambo ukahita urifata ukahita urigira ama image mu mutwe wawe urumva hakaza ama image menshi ngo yego yanutse ngo uriya ngo yansuzuguye unasuzuguwe ngo byase bigenda gutya ibyo byose bikaza bigahita bijya muri bwa bwonko bwawe ubwonko bwawe bugahita bukubwira ati wasuzuguye byatari urumva ukabura babaye none wamara kubabara wicaye uri Imana yivuze neza ngo nimukiganyire urumva nimukiganyire ngo kuko niyo wakiganyira nta kintu bo wakuraho ku icyo kintu nta kintu bo wabihinduraho ni umugambi we mbese ibyabaye biba byabaye nduvuga ngo umuntu wiganyira rero n'undi nta gisubiza bari bukuremo ngese ngo mwakiganyira ngo byibura ngo mukiyongeraho ngo ari ukuntu bibiri bivuga ngo ukiyongeraho byibura niba ari ikuti imwe
ngo kuko wiganyiriye wapi usanga n'ubundi wari uri gukora ubusa uri kwa kubyegereza umutima ngo ukababara ahubwo uhita ubifata ubishyira muri pubere yo mu mutwe jugunye hirya numara kwijugunya muri pubere uzahita ugaruka wumva ko byabindi n'ubundi ari ubusa n'ubundi ejo n'ejo bundi isi turiho wenda wanataha cyangwa se byanagenda gute n'ubuzima n'ubusa byose n'ubusa umubwiriza yavuze neza aravuga ati ibintu byose n'ubusa ngo ni nk'umuyaga uhuha wigendera niyo mpamvu niyo mpamvu rero ikintu cyiza cya mbere kuri isi ni ukuba ufite amahoro y'ako kanya kuba utuje kuba wariye kuba ufite aho uhenge ku musaya kubeshya n'icyaha iyo ufite ibyo bintu uba ubayeho neza ushatse wanabyibuha ushaka wanabyibuha ushaka wana mana we niyo paradiso ibyo nibyo nibigushimisha ibikurakaza byo ni ibihe nta kintu gihe cyabasha kundakaza kubera iyo mpamvu mvuze haruguru nta kintu cyabasha ndakazwe n'iki ndakazwe n'iki hase iyo ukumva uzanguzeho uzukuye umunsi wavuze gutya ngo bavuze gutya ibintu bitanahari ngo umuntu ngo yavuze ngo nateguye pranka none irakomeje aha urakoze cyane ngo umuntu yavuze ako pranka yawe ntagiri gusaza urakoze cyane ubivuze neza yego ibyo uri kuvuga reka mbisubize mw'ubu buryo ntabwo ujya utsindwa uretse mbisubize mw'ubu buryo ubwo nawe ugiye muri ka gatebo ka irinde kudatsindwa ndaje tukwerekezeho imbunda nawe amategeko urayazi ndaje tukwerekezeho imbunda gusa aho twari turi muri introduction ndagira ngo mbwire abantu nyine bari muri negative side cyangwa se bari kuvuga ibintu bitari ngombwa ndagira ngo nanjye mbishime hejuru gute mbishime hejuru mvuga nti sheri wanjye mu minsi mikeya imana yo mu ijuru nziko igiye kumukiza umuganga yavuze ko ashobora kumusezerera mu cyumweru gitaha ubwo miliyoni iruzuye rero ubwo rero miliyoni ubwo iruzuye ubwo ibyo mwavuze byose ibyo mwakoze byose ibyo ngira ngo wenda mwarinjije ariko n'abantu babacishijemo ijisho abantu barababonye babonye abo muri bo babonye ko nta rukundo mugira bamwishakira amafaranga gusa ubwo rero agatebo babashyizemo kandi muzakagumamo cyokora icyo nabasabira ngiye imbabazi bazabagirira impuhwe basi bababarire kuko ibi ni iby'isi nuko amafaranga yuzuye nta kibazo igihumbi cyuzuye wowe uri mu gatebo nyine nk'akaba abandi nibyo ndi kuvuga abanyarwanda kazi bamwita Muhire Johnson agatebo nk'akaba abandi mwamwiyumviye twabonye umuntu abihamya ubwo nawe ubaye wa gatandatu azabikuza kandi ko kubikuza bikorwa n'abantu babiri none se uri mu bantu bavuga ko atarwaye ubikuza n'ubikuzwa ngaho nsubiza ikibazo kimwe ararwaye cyangwa ntagarwaye ararwaye urakoze cyane niba arwaye se yabikuza bigutwaye iki ariko ubundi ko nta nibyo bigutwaye iki ubundi se ubundi ariko ubundi ku kintu cyane ko uvuga ko atarwaye oya ararwaye n'abara bose boronye bari kuguruza babonye tuvuye kwa muganga twagezeyo uretse gato mvuge bavuga ngo yango bariya ngo ni pranka ngo ni ibiki ntabwo nishaka kuvuga n'amazina yabo narayibagiwe kuko kuyavuga aho ugomba ndi kuboherezaho abantu kandi bitari ngombwa kubwira amakuru agezweho uretse abo bantu bose bagiye bavuga ibintu bitandukanye harimo entre parenthèses ntabwo nabivuga kirazira uzi ko ari ikosa ariko kubivuga kuri ntuza njye mwigisha n'umwuga wa YouTube n'ubwo wundusha iyo uvuze izina ry'umuntu akagutangira report kuri YouTube kandi byarabaye buretse akagutangira report kuri YouTube hakaba harimo rya zina rye n'izina rya channel rikaba bihuza kandi uracyari umunyeshuri wumve bihita bigenda ute YouTube ivuga ati niyo nta kintu waba wavuze gusa we yakuripotinze gusa wavuze izina rye ntiwamuvuze neza bayita harassment ngira ngo urabizi YouTube icyita ikora niyo mpamvu kiri ku ishuri urumva niyo mpamvu yo kuvuga izina ry'umuntu ntacyo bimaze mureke abantu baramuzi n'ubundi kuko baba bajyayo kureba bakaza bakareba n'ahangaha kuri mayisha ngira ngo yica n'umwana yise izina ryiza cyane n'ubuzima duniya isi
isi ni ikintu gikomeye cyane iminsi mikenda n'amatamo indirimbo kuvanga ndavanga mitanjya kuyikora najya ngo iyo update ni indirimbo yitwa iyisi niyo levo tugiye kujya mu noneho iyisi niyo levo uretse wumve ndi kuvuga ni episode uretse ibyo ndi kukubwira wumve neza iyisi nibyo navanye muri babantu bashobora kwanga gufasha umuntu arwaye ahubwo bagahitamo gukumira nabandi bagiye kumufasha nibona se mboni iyisi mita mbona ide nk'umuntu w'umuhanzi ndavuga ati ubu nibwo ngiye irimo ya migani yose nagiye ncira wese yanyagirwa iminsi ifata yanzovu ya danje cyangwa kingana gutya yego sha ikayifatika ititereka mu rwabya urwabya ni safari y'ubundi irayifatika yikunakuna katishira ati urumvise ukuntu ikazi ati nkani gutijya muri firigo oya urukumva isi oya wijya kontre cyangwa se nguvuge ibintu bitari ushaka wenda gukora mu bwonko bwanjye kandi ntabwo wabasha kubutokoza ngo bishoboke ntabwo byashoboka kuko niko kuri urumva kukuri nkujya kuri off key cyangwa se of content ushaka kugira ngo wenda ngire ibindi bintu navuga bitari ngombwa kandi ntabwo nabivuga mvuga ibihari mvuga ibintu by'ukuri nkavuga ibintu bihari so nende kukubwira ati iminsi ikoningwe uri kumva icyo kintu abantu rero bakudukurikiranye kuri iyi cana ni ukuri mumenye ko nugira nabi intawe uzayisanga imbere nugira neza intezo uzayisanga imbere abo bose rero bagiye kuri kontre kugira ngo babone ikijya mu nda zabo sibyo nicyo babikoreye nta rwango rurimo icyo kintu bacyumve ni ikibazo cy'igifu ikibazo cy'inda zabo zo kugira ngo zihage abandi barwaye ntibabashe guhabwa n'iyo nkunga urumva bitewe n'abo ngabo bashyizeho igikuta kugira ngo ibyari kujya hariya ngo bijye mu nda zabo niyo ntambara umazemo iminsi ndwana ngira ngo muganga azayisoza neza ku itariki tutaramenya neza ariko mu cyumweru gitaha nibwo muganga kuko sheri wanjye ejo bamusiba ejo bamucishije mu cyuma tugira amahirwe dusanga atari kanseri ko yagiraga uburibwe ku buryo n'umuganga yavuze ati bishobora kuba ari kanseri uretse yagize uburibwe bwinshi muganga agera avuga ati bishobora kuba ari kanseri reka tumucishe mu cyuma turebe tupime niba ari kanseri cyangwa ari igifu gisanzwe baramupimye rero baje gusanga rezilita zasohotse uyu munsi ngira ngo ni hano tuzivugiye bwa mbere rezita zabonetse rero nuko basanze ari igifu gisanzwe ari amaside yari ari mu gifu ndetse n'igisebe kiri mu gifu ndetse n'ubwoya bwapfutse bwashizeho aribyo byazamukaga bikihuza bigatuma ashobora kuremba akagera ku rwego rukomeye cyane nk'urwo namwe mwiboneye ngira ngo byose twarabigaragaje izo nizo rezilita ngira ngo ndashima imana kuba basanze atari kanseri kuko kanseri ni indwara mbi ngira ngo abantu benshi turayizi abantu benshi barayizi n'abadukurikiye barayizi kanseri ni indwara ikomeye kuva rero twasanze atari kanseri mu kanya tumaze kuvugana kuri telefone yahise anyibwirira arambwira ati muganga yampimye ubu ndakeye muri serumu ariko natangiye no kurya nta kibazo yambwira ko amaze kunywa amata ntiyayaruka mu cyumweru cyose gishize ibintu byose byajyaga mu kanwa ke yahitaga biruka uyu munsi hari umuti bamuzaniye dushimire umumama nagiye kuvuga izina rye ukunda gukorera ibiganiro kuri kwa Rwema Mbabazi cyangwa se Gerard Mbabazi ngira ngo shirange naza azanamushimira muzabyumva niwe wagiye kumuzanira umuti awuvanye ahantu kure cyane amuzanira umuti uwo muti niwo wabashije kuba yakoze ibintu byose biri mu nda mbese agira agahenge no kuba atuje ho gatoya urumva rero na muganga yahise amupima nyuma yo kuba afata uwo muti aramubwira ati bigenze neza mu cyumweru gitaha dushobora kugusezerera kuko turabona ko uriya muti hari icyo wakoze nuko nguko bimeze iyo ni samari yuko bimeze kano kanya urakoze cyane kandi ikintu ngiye nishimiye hagati aho ni uko
ameze neza n'icyo gifu niba wenda nacyo cyashaka ko wenda cyorohewe kuko gukira byo nago umuntu apfa gukira wenda ngo bite birangira ahubwo hajemo koroshya nyine cyakujya no dusubira inyuma no muri story cyangwa se mu byagiye bivugwa aho abantu kano kanya bibaza cyangwa se bagiye nabo bwa bagutera mu bavuga yuko ngo kuba mwati bitaro bikomeye nk'ibyo Kigali mukajya mu ntara y'uburengerazuba ku bitaro nkabiriya nabyo bitari bibi umuntu uwo muntu bivuga reka manze nsoze manze ngo ngende nagendeye ku bintu nagiye mbona uwo muntu bivuga reka ngusubize ko ndamuza ariko icyo navuga ni ikibazo cyo kugira ngo agire icyo yibonera ashyira mu gifuki icyo azukuri ibyo ubwo icyo kirarangira aricano na mugaragajeho agiye kuvugira hano yego iyo cano na mugaragajeho ndanamuvuga n'izina rye nenanze kumuvuga ariko uwo twaye turi kumwe mu kiganiro niwe wese ambwira ngo si uyu nguyu ndavuga ati ni uwo nguwo wabona ari Pastor Claude rero sinzi ni wowe bizanye nge ntago mbizi n'uvuze ngo nawe wabikubaje wabivuze ubwo nange ndavuze ubwo nawe uravuze wowe uri kuvuga ni Pastor Claude niwe nahitanye wowe ni wuvuze sawa ubwo wakurikiranye ikiganiro yakoze rero reka rero mite muho ubutumwa ni wowe bivuze sibyo nge rero nge no kumwihera ubutumwa yego amubwira ati uri umugabo ufite abana nabandi ufite ubwo mbivuze mu mvugo nziza kuko abantu historiye barayizi singo ngo konje kuyisubiramo urumva yego uwo mugabo ufite amabyariro suko navuze afite abana afite nabandi bana afite yego nicyo mvuze nicyo mvuze nta kindi mvuze yego yabyumvishe sibyo uwo mugabo rero nagira ngo amenye ko isi idasakaye yibuke neza ko idasakaye kandi yibuke neza ko iminsi ikoningwe kankubwira ndusa n'ubungubu yibuke ko iminsi ifata ya nzovu ikayikunaka kayishyira mu cye ikubita mu rwabyo mu gasafuriya kangana gutya maze bakayikaranga ko urumvye kintu yego yari inzovu ya danje ajye yibuka ibyo bintu byose ajye abishyira mu mutwe we yibuke kuko iyo utibuka iyo udatekereza iyo uva nta no kumenya niyo ugana yego rero atekereza iyava iyo yava ngira ngo murabizi azabona kubona iyajya nakomeza biriya bintu ikiza nuko byarangiye ubundi uwo muntu entre parenthèses shyira ku ruhande sinyene no kuzongera iminsi zamukona iminsi yonyine n'imana yo mwijuru nsenga ubundi aka kantu reka nkababwire namwe sibyo ndakwita mvuga ati Imana izamubabarire mvugo nziza abantu bahita bavuga ati icyo koze Imana izamubabarire koko nibyo ariko iyo mvuze gutyo Imana ntiyigibera igira icyo bita ubutabera ihora ihoze urumva ngira ngo kanguhe urugero kuko itangwe ngo akakwitwe n'inkuba ashaka oya byikise icyo gihe ntabwo bakikubiswe nayo niko Imana ikora ubwo ubirangirije aho ngaho nyine ubwo bo wiciriye urubanza mbese muri make biba birangiriye aho ngaho ariko isi ivuga ati uretse wumve niba uvuga ati Imana yo mwijuru izamubabarire amen abantu bahita bavuga ati yo nibyo koko ngo izamubabarire ese reka nguhe urugero Yesu asabira imbabazi Abisirayeli bamubambye ku musaraba ngira ngo iyo story urayizi ati mubabarire ko mutazi icyo mukoze data ubabarire ko batazi icyo bakora urumva se basabiye ubutabera ese kano kanya bimeze gute Abisirayeli ariko yari kumwe n'ibisambo oya murete wumve kano kanya Abisirayeli bimeze gute yari kumwe n'ibisambo bibi manza wumve ibuka Hitileri Hitileri byagenze gute ku Abisirayeli Hitileri se no kuba Yuda babandi babambye Yesu n'ubundi ni nabo yitayeho cyane urumva babandi Yesu yasabiye imbabazi bya bisambo bibiri byo biri hehe igisambo kimwe cyagiye mu ijuru ikindi kigikuzimu nabyo ndaje mbikubwire kano kanya mu kanya gatoya reka maze ndangizeho ngaho sibyo urumva Hitileri ibyo yabakoreye ngira ngo twarabibonye zasabiye ubutabera ku Mana Imana itavuga ati wowe ndaje nguhorere mwana wanjye ndaje nguhore urumva wirinda kwirwana cyose iyo wirwaniriye Imana yita ivuga ati oh igisubizo yakibonereka mureke ariko iyo uvuga ati Imana yo mwijuru izababarira kabisa
Imana yo mwijirira bababarira kabisa. Hakimana n'imbaraga. Itibereka ko umva Imana ikunda abantu ikunda ikintu cyose cyiza kiri ku murongo. Ariko umuntu utari ku murongo imushyira ku murongo nyine ibyo ndiko kubwira. Cya bisambo byo. Aha mbaje kuri bira bisambo. Bibiri. Igisambo kimwe wumva ko noneho iyi si ahantu isekereje ahantu natangarije. Urumva? Unyumve neza ko ngiyewe aya naye bavuga ni ibintu nzi neza amagazo n'amaguru yange yombi. Yego. Iyi si irasekeje. Igisambo kimwe kitwa Mbaraba n'ikindi cyo ku ruhande rwo hirya. Ikitwa Mbaraba nicyo bari bageranyije na Yesu babwira abisiraeli ese tubambe Yesu cyangwa tubambe Mbaraba. Nako turekure Yesu tubambe Mbaraba cyangwa se tubambe Mbaraba turekure Yesu. Murahitamo iki? Mubambe Yesu. Nimumubambe. Urumva? Yego. Pirato biramubabaza byatahita avuga ati noneho reka nikarabiri ntoki ngiyewe iki cyaha mukoze ntikizambarweho kizababarweho mwebwe. Niyakarabye ntoki sibyo nk'ikimenyetso cy'uko icyo cyaha adakeneye ko kizamu nibo babikoze ntago ariho ubikoze kubw'uburakari yahise agira yahise avuga ati mubabambe bombi noneho n'uwo Mbaraba n'ubundi yari igisambo ruharwa cyakoze ibintu bikomeye cyane cyafasha abantu ku ngufu cyagize gute cyakoze ibiki. Urumva na cyaje kiba abaturage kikanabagirira nabi kikabakora ibiki byose. Urumva ariko bagisimbuza nde bashaka kugisimbuza Yesu ngo bese ari ubamba ubambwa Mbaraba ari we urekurwa nyine abohorwe. Urumva Pilato yese arakareta avuga ati bose ribagende kubamba ni nabwo nuriya wundi yese avuga n'undi warusigaye muri prison mujyane bose birangire niyo mpamvu babambwa ari batatu. Urumva none wa wundi wagiye gisambo kindi cyo ntago cyari gisambo kirengeje byatari cyari gisambo kinoroheje byatari nkuko yaba yiba nk'ibitoki yiba n'iki undi yapfumuraga amabanke giraga gute n'urwo rugero. Urumva Mbaraba yapfumuraga amabanke wo wundi yiba nk'ibitoki cyangwa inyanya zo ku isoko. Urumva uwo nguwo hirya ahita avuga ati ngo niba uri umwana w'Imana gikize natwe dukize. Urumva Mbaraba hirya n'agahinda kenshi ngo ubu koko uvuze gutyo koko twe twakoze ibyaha byacu uyu se mwana w'Imana arazira iki koko twe turazira ibyo twakoze ngo rata ntugera mu ijuru uzanyibuke. Igisambo ruharwa kimwe ruharwa nicyo ndi kukubwira kimwe nicyo cyabashije kuvuga ati rwose njyewe sha uyu nguyu n'umwana w'Imana basi niwigera muri paradiso nubwo nabizi neza ariko uzanyibuke basi. Yesu amusubije ate iri joro turararana muri paradiso. Nyuma byaje kugenda gute rero sasa kugira ngo mvuge ukuntu bitandukanye. Nyuma icyaje kubaho wa wundi isabato yarageze Mbaraba yapfuye na Yesu yarangije gupfa cya gisambo kindi cyari kikiri kizima kiri kumva ububabare bahise baza bahita bagica amaguru igikona cyaje kigikuramo ijisho. Urumva baza bagica amaguru kugira ngo gipfe vuba mba gipfana gahinda ka dadi kandi cyari isambo cyoroheje igiye ko kandi umukumbe neza. Nuvuga ngo iby'isi rero nta formule bigira baravuga ngo gira neza wikomereze basi Imana izaguhe wa munota umwe nk'uwo yahaye Mbaraba wo kwihana ajye mu ijuru. Twese ntabwo turi abatagatifu niba mujya mvuga ati nta mutagatifu i Kigali. Yego umutagatifu ajye muri komantere abimbwira mbwira ati ngende umutagatifu i Kigali nta wajyamo. Ako gastori kari keza na wajyamo ariko se uyu munsi ko barimo kubageranya nkaho namwe muri ibisambo ngo bibiri ya wenda mvuge mvugira ku iyo story. Yego mvuze haruguru ngiye umpitishe mukambaza se wabikiye gisaba muri biriye ubwo aba Mbaraba nabyo bityo byibura cyicuza byibura bazi. Urumva icyo cyabashije kwicuza kikabura n'iryo juru. Yego ariko icyo ngicyo kiruta bivuze ngo nta kibazo wibye ariko ukazagira ute wowe ubyumva uko ushaka nta kibazo n'abanyarwanda nibo bari buze ko nkubwiye kuri story mvuze haruguru. Ntago mvuze ibiri mvuze kuri story mvuze haruguru ngira ngo wayumvishe n'abandi bari kuyumva ariko siyo story irahari nibyo ndi gukubwira rero niba mbivuze gutyo nuko ubundi burya niba kubwira ijambo urumva nk'umuraba wabwita ngo wowe uri igisambo. Yego ukahita mbona uhindukura narababaye byatarana rakaye uzaba uri igisambo koko
yego ariko no bivuga nzi neza n'umutima wanje mpamya n'umutima wanje ko ndiyizi n'abantu benshi baranzi bakitaranzi wowe uranzi yewe nashiri wanje aranzi urumva ibyo byose arabizi ntago ibyo kosa ngewe nshobora kurikora nibibaho nyugize ugerageza imana yampaye ubwenge bwanjye bukora nyugize ugerageza na twadukino twabana bakina two kwiba nyugize binabaho narimo nta narimwe byigeze bibaho kereka wenda kuba nakitiza bike yindi nayo nkaza kuyimusubiza naba cyangwa nanayijyanye ibyanyabyo bwetse wumve nyine banza wumve nanajye ibyanyabyo ndakubwira ati bike yawe nayifashe cyangwa se ibi byawe nabifashe ubu ntabyo mfite kano kanya nzabigusubiza igihe iki niki bikazanjya mbigusubije bikarangira ni urugero ndi kugu nuko nguko byifashe ni nuko bimeze gihe rero ntago icyo kintu ibyavuzwe yuko kuba baravuye Kigali akajya yakanyamashije wari wakimbaje mbere mise nibuka ko mu mutwe bigeze kukivugaho mbere ngariko ngo atari kubera uburwayi ifite kurwara bwararwaye twarabibonye ntago dushidikanye ku burwayi aho no byavuze ngo yuko ngo mwagiye gukuramo inda reka ngusubize wamuteye inda ngo kandi ngusubize byoroheje yego icyo kintu muvuga mujye muvuga ku makuru muhagazeho n'amaguru yombi ntawamupimye inda yego ntawamupimye inda ngavuga ati ikimenyetso kirahari kigaragaza ko koko yari atwite yego nta wigeze amupima iyo nda turi kumvikana neza ngira ngo icyo bamupimye ni igifu ngira ngo ejo bundi bamucishije mu cyuma nabivuze haruguru yego sibyo resulta twazibonye dusanga ari resulta zitari mbi cyane zuko ashobora koroherwa bikagenda neza byabana ngombwa agakira burundu nyine urumva yego ikindi kuba twaragiye hariya kuri bira bitaro n'ubusabe bwa nyirubwite cyo ni kimwe icya kabiri ngiyebone namujyanye kwa nyirinkwaye ubwo hani ndahasimbutse kibagabaga va envier badufata nabi mugende kumaza kuzana transfer iki ndavuga ati no ntago njye rukoneye tugende kwa nyirinkwaye urumva rero kangwe story kangwe story kugira ngo byumve neza twagiyeyo dufite amafaranga make cyane make ko wabyumvishe yego kugera ubwo baramuvuye bamukora buri kimwe cyose kubera ko bava basanzwe bamuzi urumva nanjye bari basanzwe banze kuko kenshi na kenshi yari giye nkunda kujyayo kuzanira imiti runaka wenda y'abantu nagiye kwirwa mvuga urumva bisanzwe nyine bisanzwe nkamuherekezayo gutyo n'inshuti yanjye n'umutipe w'inshuti yanjye nyine dukunda kugera nayo kenshi gusa n'ibyo uri kumwishyura kuri gishe n'ibyo uri kugira gutye ibintu byose nk'ibyo ngibyo nyine tu baranzi nanjye nahise mbwira dokiteri ndamubwira ati rero dufite aya aya yandasigaye bavangira ngo muramuzi mufite nimero yacu tuzayazana tuyabahe nagira ngo nshimire biriya bitaro ni ibitaro byiza wenda nuko bari batuzi sinzi ko babikorera umuntu wese gusa twabahaye kimwe cya kabiri cyonyine kugira ngo abanyarwanda babashe kubyumva ikindi kimwe cya kabiri tuzakibahereza vuba nga kandi byarakunze byarakunze baravuze ati nta kibazo baravuga ati rimubyandikire ko ibyo bintu muzabikora turabyandikira ninjye wabyandikiye ugatoke pa hambwiye ati katumujyane mu rugo kuko twabwiye ko ejo turi bubikore nyine amafaranga twayabonye barambwira ati nta kibazo igihe mwe muzayabonera muzayazane nta kibazo urumva twabaye kimwe cya kabiri gusa icyo cyo nacyo abanyarwanda bakimenye ko sheri wanjye nundi azaza bibabwire neza azaza abaho ubwino n'ubwiyo sibyo ngira ngo twaragiye tugera mu rugo yari yorohewe bisa nkaho yakize bisa nkaho yorohewe nta kibazo nanga kumuraza muri geto ye ndavuga ati kamucumbikishije kwa ma Bryson umuturanyi we ni umumama nyine ufite n'abakozi benshi n'iki urumva ameze neza nyine ndavuga ati naba ari hano byibura araza koroherwa kuruta uko yakaba yari hari ashobora kuremba ntitumenye amakuru so byageze saa munani nibwo yahise ahura n'ikibazo nyine birongera biragaruka zamanwa
umve twatashye saa 7 araryama saa 8 z'amanywa nibwo byongeye kumugaruka aravuga ati noneho nago nkeneye ko munjyana kwa nyiri nkwaya naye mbere tutarayarangiza kuyishyura ni munjyane nkeneye kwigira hehe iwacu mu rugo aho bari basanzwe bamvurira kuva kera bari basanzwe bamuvura igifu kuva kera ni yarasanzwe akirwaye urumva kuva kera yego we niwe wabyihitiye muravuga ati ngiye munjyane ikibogora negere n'ababyeyi byibura biraza kunyorohera kurutuko naba ndi Kigali muri privé bamvura ku mafaranga menshi ibintu nyine bikagenda nabi urumva nuko nguko bigize ute nuko nguko bimeze so ni iyo mvuye sajye ikibogora abaje bavuga amagambo rero ari contre iki nagira ngo mbaho butumwa ikiza nuko shire wanjye giye gukira bigiye kurangira hanyuma kaza akabatamaza kwimwavuza ubusa ariko ndagira ngo mbabwire ni namahirwe mugize kuko ibi bintu ribuye ari kubyivangamo gute umu witwa Piala wo ku bitaro bya Kibogora yarampamagaye arambwira ati ngibintu abanyamakuru bari gukora koko ni ibiki byo kwandika ku bitaro kwandika inkuru ku bitaro bavuga ngo gibitaro ngo byirukanye ngo vava ngo byamwirukanye ngo mu bitaro urumva ibintu nk'ibyo ngibyo bisebya nyine bitaro urumva ngo bagiye gukinira ngo planka ngo mu bitaro urumva bese ikintu nk'icyo ngicyo cyo gusebya ibitaro none bya leta ongera ko ka ngira ngo ahubwo abo bantu bajye bashima Imana kuko ari abanyamahirwe bizamo kuko bunera binyihamagariye arambwira ati mbabare umuri ubuvugizi ndamubwira ati nzakora uko nshoboye nk'uko mbivuze hano yitwa Eric wo ku bitaro bya Kibogora ni PRA urumva ndetse ibivugwa yuko namwe mwafasha amashusho mu buryo butemewe kandi mu bitaro niwe wabitwemereye uwo nguwo niyo mpamvu nanjye yahisemo guhita hamagara arambwira ati abantu bahise baza bandi macano bavuga kuko twabikoze ahari ahagaze aho ngaho ahagaze aho ngaho aravuga ati nta kibazo kuva ari ugutabariza umurwayi ntabwo ibyo twabyanga nk'ibitaro icyo tuba twanga ni uko mwaza mugakora ibintu bitandukanye n'ibyanyabyo nyine cyangwa se n'iby'ukuri nibwo yaza avuga ati nta kibazo ngira ngo twaranabisinyiye ko tugiye gutabariza vava tunagenda neza urumva abona kutwemerera twamaze nk'isaha yose turi kubiganiraho kugira ngo abashe kutwemerera nibwo yaje kutwemerera aravuga ati kuva ari ugutabariza umurwayi kugira ngo abone uko yivuza rwose ntabwo twabyanga ni nabwo yahise ambwira ati se niharamuka hari abantu baje bavuga ibintu bitari ngombwa koko ko nzi ko bashobora kubaho kuko umwe barabakurikira cyane ugasanga basebeje ibitaro ubwo koko ntabwo kizaba ari ikibazo ku bitaro ndamubwira ati humura ibyo ntibizabaho nibinabaho abo bantu tuzabarega kuko bazaba bari gukora iki bari gusebya ibitaro kandi bya leta kandi bikomeye ni ibitaro bikomeye ngira ngo mbashimire biriya bitaro mbishimire bavuga ati ibitaro bya Kibogora ni ukuri muzi kuvura sheri wanjye muramuvuye kandi nzi neza ko muzamusezerera mu minsi iza yakize neza kandi ari muzima Imana yo mu ijuru ibahe umugisha naho bari abavuga ibintu biri contre bagize amahirwe kuko bisa nk'aho sheri wanjye bagomba kumusezerera muri kiriya cy'umweru naho iyo biza kuba agikomeje kurwara agakomeza kuremberayo bagakomeza kuvuga ibitaro nabi no kugaragaza ibitaro nabi ngira ngo byari kuza mu itegeko itegeko riha niryo cyo kintu rirahari gusebya umutungo wundi icyaha gihanirwa n'amategeko uvuga iki kukuba iya video mugiye mwayifataga vava yari afite lipsticks ku munwa ndetse bigaragara ko ashobora kuba ari ibintu byapanzwe bitewe n'ibyagiye bivugwa ni kubwira raporo y'ibyagiye bivugwa byo ubivugaho iki nk'ayo hanyuma si iyo itaza kuba inariho ubwo bari kubura ibindi bavuga abo ba contre six bari kubura ikindi bavuga ntabwo hari kuza ibindi ntabwo hari kuza ibindi ngo dore ngo yiteze agatambaro ngo dore ngo kuko yambaye neza se ngari mu bitaro ngo dore ngo ifintu nk'ibyo ngo sere umugudu dore baye muvanyeho ngo yari imanitse hariya itamucumetse ariko yanuziriho ngo kuki serumu itariho nyine ntabwo buri ibyo bavuga ibyo bashaka kurabareka bakavuga ngiye nuko nabisubiza ibyo kujya hanze ngo igifu cye ngo mwakiremere cyangwa se ngo mwakujije indwara urakoze cyane ya transfer iminsi ntabwo igibwira umugenzi icyo ni icya mbere ushobora no gusitara ugapfa
ushobora no gusitara ugakubita ubwonko hasi uwo mwanya bakahita bagutabariza kujya kwivuriza hanze kugira ngo ubashe kuba wakira byako kanya uwo muntu uvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo afite ikibazo nagiye kuvuga ubwo mise mikira entre parenthese nari ngiye kuhitangira gurutse ariko ni azi nyine no gusaza ubwo ni wowe bivuze sawa urumva nibyo ndi kuvuga rero ibyo byose ni ibintu bibaho ushobora kano kanya gukora accident bikangombwe ko iwandi imiryango yiwanyu yifashije n'urugero bakahita direct bagutegera indege mu gihe kitarenze icyumweru bahita bakwerekeza hanze kugira ngo barebe ikibazo wenda wese ugira ku bwonko cyangwa se wageze ahandi hantu ni ibintu bishoboka ni iyi si tubamo nagwe ngo ntisakaye kuba rero ararembye akaremba ku rugero rukomeye cyane urumva akaremba ku rugero rukomeye cyane akagera naho atangira kuvuga amagambo mwimvire muri ziranuza yego benshi bavuze ngo ko ngo ari ukwigirisha ngo ari ukugira ute benshi nabo bazabyigirisha naba nawe base yarabyigirishije biramuhira bivuge gutyo nabo bazabyigirisha nari ku rwayi bwabo abo ni abantu nyine ba fake bari aho ngaho nyine nakiri nabonana nabo bavugaho nanze ku mentioning amazina yabo kuko na nyavuze ahubwo naba ndi kubagirira neza kereka gufata amakara yaka nkayatereka ku mitwe yabo ari byo ijambo ry'Imana rivuga ati nubusabire imbabazi nubabarira umuntu ntakubabarire uzabafashe nk'amakara yaka uzaba yateretse ku mutwe we nicyo rero mpita mvuga nkahita mvuga ati Imana ibababarire kuko batazi icyo bakoze kuko batazi icyo bari gukora urumva birengagije ko izo nkunga ari zo kujya gufasha vava kugira ngo akire urumva nabagaruke mu buzima nk'ubwo barimo bari kubona bakomeye nka yanzovu navuze ariko burya iminsi ni myiza iminsi ni mitindi amataji aragatabwa urumva urikumva icyo kintu iminsi ni mitindi ejo n'ejo bundi nzi neza ko batazarama nk'igiti hari uzarama nk'igiti nabo iyo minsi izabageraho niyo byatinda si byo se nkubwire cyangwa se bakagitema sibyo se nkubwira nyine igihe kizagera n'ubundi nawe atahe agende urumva kintu uwo muntu uri kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo wagira ngo iyo ka ntazayigeramo we ngo cyangwa arware hari undi muntu nagiye kuvuga ngo nashyize entre parenthese urahita umwumva wowe uhita umuvuga ntarebe sibyo nawe yakoze accident yigeze gukora accident mbere hari abantu bamunsubirije aragenda ngo amanika ibintu ngo hejuru akora panka zitabaho ngo bamutere inkunga agatinyuka akaza akavuga ati ngo nabariya ngo bari muri planka bazi ko ari nka we se twe ntabwo turi nka we urumva twe ntabwo turi nka we turya akagabuye kandi tukarya agahiye kandi ibyo byose bavuga sheri wanjye ni ikimenya bose ni nk'umuravumba urumva aje hano tuvuge mbere aho kugira ngo akore ibyo bintu akore nk'izo planka bari kuvuga yazaga niba yarasanzwemo amafaranga se yego si hari menshi twagiye kujya kubikuzanya n'ubundi ari mu buzima n'ameze neza bakamuhereza nk'ibihumbi nka magana angahe tukajya kuyabikuzanya urumva ubwo se kuza akababwira ati mfite ikibazo iki n'iki ngiki nimumfashe ba diaspora mumfashe atiriwe avuga ati ngo ngiye kwirwaza nk'ibyo bari kuvuga bya planka urumva ntibayamuha baba bagomba kuyamuha nk'uko basanzwe bayamuha noneho yarwaye abantu nk'aho bavuze ngo yarwaye nibyo n'iki bo zandamu zabo kuko bakeri barabizi ko anarwaye kwanza ahubwo kubera zandamu nyine zo mu nda zabo bagahita bajya kuri kote negatifu kugira ngo abantu baze babarebe babone icyo binjiza nahise ubwo abo bantu ni ikibazo ya uvuga iki ku mashusho yagiye hanze bavuga yuko miliyoni nanjye ngo miliyoni amayeri igihumbi ubwo ni miliyoni ishobora kubirenga nabi musubire yo kujya kuyumva neza ibyo ntiyigeze abivuga na rimwe icyo yavuze ni ibyo biri muri entre parenthese nagiye kwirirwa mvuga ngiye hano kano kanya twabivuze n'ubundi ko byavuze ni bimwe byahise byaca nongo n'ibiki n'ibiki nibyo yari kuvuga ari gusobanurira abantu
ahabwira ati byari bimeze gutya nge narinzi ko bimeze gutya ngo icano ngo yarigeze ngo yarigezeho ngo miliyoni y'idolari ngibaze ngo bitabisubira zero ariko blaga nyine tu urumva ariko ngiye ngo naramubabariye byararangiye byararangiye urumva kandi ibyo nta nubwo byageze ute byabaye yari marate byavuga ati bari kumubaza nyine icyo gihe ngicyo twari twapfuye ari kubasobanurira kuko ibyo nibyize bibaho indirimbo yari uploadinze mwarayibonye ya prodinze coconut yange nanye na prodinga iriya ya FPR ari ibintu twumvikanye nta kibazo cyari kirimo sibyo ahubwo nyine iyo story nyine manasha kugarukaho kona sam twaraganiriye birarangira ngira ngo niho nakoreye n'ikiganiro cy'ambere ndi gutabariza sheri wanjye arambwiye ati igihe umuntu arwaye rwose icy'ambere biriya bindi babyarabaye ntacyo bimaze ko ngiye nago ngiye dore kuru nteye rero ibintu byamaze iminota 5 bishize ntago mbyita nuko nteye ko kantu karimo n'ubwenge abanyarwanda bakumva bakire muri commentaire ubwenge burimo iminota 5 yishize y'ibyahise ntago ngiye mba nyibyitaho wowe ugumye ubyitaho ubugira inzika je ibyashize babyagiye minota 5 yonyine biba birangiye urumva kintu ahubwo ngasigara ndwana n'ibiri imbere vuga ati niki nakora kugira ngo ibiri imbere bigende neza rero ubwo nibwo bugabo ubwo nibwo bwenge abantutse bose mbasaba imbabazi ku mana nanjye mbasabye imbabazi sibyo nzikuye ku mutima imana mwijuru izaba babarire ubwo yo nizacu butabera bw'ikiri ukuri uyu munsi mumaze kwakira amafaranga menshi ngo kandi ngo mugomba no kuzayagabana ndi kukubwira ibiri imihanda urakoze cyane ko biseguye kuko iyo uza ko rero bivuze nange gukura sisasu rikomeye cyane nange ariko ngewe ngo mbagomba kukuza ibiri cyo kitwa ngo nubuje rwa bwose nubwino nubwiyo buri iyo kabisa umva bacu mvuga ngo nge subwindo ubwiyo ni bure urabundi niwo niko kantu bagakuye nyine ngo ubwino ngo niki niki so nyo ndi kuvuga abo bantu nyine reka bakiriwe umugani babwira ati bage subwiyo ubwino ntago burera nagaragwira yego urumva ukisobanura sura kize ni bagosora ubwiyo yego uburo bwiyo uburo bw'intara twaye ntago burera ntago burera bagosora ubwiyo nyine bavuga ibyiyo batazi twega ibyacu dufite ukuri kwacu duhagazeho kandi turiho niyo mpamvu ariko muzareba abantu ubundi umuntu uri kuvuga ikinyoma ubundi iyo uri umunyabwenge uramureba ukamwibwira uramureba ukamushushanya ukamwibwira ngewe hari abantu bajya basesengura ku zindi story nyine ni urugero ndi gutanga ariko ntakumva uburyo ari kubivugamo ukumirwa navuga ati uyu muntu ahubwo afite ikibazo uyu muntu afite ikibazo ibintu ari kuvuga nta nubwo azi n'ibyo ari kuvuga bitewe n'iki n'umuntu wakwibye uzamurebe abafite isoni abafite ukuntu niki afite ukuntu atondekanya amagambo buri mwumvise neza baravuga mu nyarwanda aciye umugani ngo wamenye aho yaguhishe ariko ntiwayoberwa uwakwibye ntabwo wamuyoberwa mukirebana mu maso ituvuga ati rwose abikoze tu urumva nibyo ndi kuvuga abantu bajye bapimira abo bantu niyo mpamvu ushyira muri nete buretse gato abantu bajye bapimira abo bantu ku magambo bavuga nibyo bakora bajye bamanza barebe ese bano bantu ni bantu ki ese ari kuvuga ibyo ari kuvuga story iri kuva iri kwerekeza he basesengure nabo bisesengura pana baza ngo kujya kubasesengurira urumva bagishe urumva babyinjire mu bavuga ati uyu muntu ibyo ari kuvuga koko nibyo cyangwa se ibyo batondekanya amagambo avuga ati hano yavuze gutya kujya ese avuga gutya hano reba nk'abari abantu agiye kwirirwa mvuga nyine abona avuze harugura abo ngaho uri kuvuga bagende babarebe nukuza bisararanga bigize ukabare namureba navuga ati nk'ubu ngubu koko nk'uyu muntu nkamureba nkamuseka nyine mu mutima nkisekera nkavuga ati yewe yawamenyaga iki iminsi hasi imana ikubabare bavuga ati imana yo mu ijuru ikubabare kuko utazi ibyo uri gukora impamvu nagezeho mbavugaho nuko mbere bavugagaho nkisekera nkigendera ngira ngo story zose murazizi mwagiye muzibona sibyo ariko kuvaho bagize ute babivuze sheri wanjye arwaye biri buze gutuma inkunga zikumirwa narabasubije nibwo nahise nza ndababwira nayo inkunga inkara zibonye pe kandi byari bikwiye ngo kunyuma ngo mugiye kuzabirwaniramo rero
ndubirwanira muze ngo we na sheri wawe iyo nkuru gusikuye he ni kwa makuru ari imihanda avuga ati mutegereza ati jeho amafaranga agiye kuba hereza ati zaya ba atariko inkuru izagari ku musozi mugize ute mugiye kuyashwanira mu kugaba na byanze ikiza se ko sheri wanjye avuga byose nabyo azabibabwira hese ngo nago muryi imboga nabyo azabibabwira niba rigeze kumena umuceri na bakaza kamena umuceri ejo mushobora kuba mwongeye mu kamera n'ukamena n'undi muceri nanone byo rero uzabitegereza ubibure uzamera nka cyakirondwe cyasigaye ku nka yarariwe kera sigaye ku ruhusha uzasigara murategura imitegure yanyu sigaye ikunda ubu ngumfite akanyamuneza ko byibura sheri wanjye muganga yatangaje amakuru ko mu minsi mikeya ashobora kumusezerera mu mahoro iyo ni inkuru nziza niyo mpamvu uri kubona nshobora guseka ngira ngo ibiganiro byose bindi nakoze nari mfite agahinda ariko ubu ngubu rwose ntaribi byibura mfite icyizere gitoya cy'uko hari ibigiye kugendeka neza nuko nk'uko bimeze tubishimiye imana haleluya kabisa imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro yo iteza amapfa igatanga naho bahahira yo itanga ubuzima igatanga n'umwuka wo guhumeka ese yaba uwo mwuka wagurwaga wakawishyura ngahe koko Johnson we ngese mfite ubushobozi imana yaguhereye ubuntu nawe itangira ubuntu nge nawe ubushobozi mfite havesi kuri kamera igura ngahe kamera miliyari zingahe miliyari miliyoni se shaka ari umwe muzifite mwe bakanyenyeri baragaza yonyine aya matara aguraga matara se nayanjye ko gute wabivuye ko atagira kuvuga ngo ku mutima wawe cyangwa se mu byumviro byawe urumva umeze ute vuba cyane cyane ko amaze no kwakira inkuru nziza yuko agiye kugaruka n'i Kigali cyangwa se agiye gusezererwa ndanezerewe cyane imana yo mu ijuru ishimwe kandi ihabwe icyubahiro kubw'ibyo yakoze amen ni ukuvuga ngo reka mpite mvugamo n'aka kantu yegereze mikoro mu gihe yari ababaye ameze nabi sheri wanjye naraje ntangaza ko arwaye kandi mbitangaza nk'uko byari biri anarembye cyane none ubundi gushima mvuga ati ndashima imana cyane y'ibyo yakoze nkongeraho cyane aba contre 6 baragenda batafandamo akantu ngo kuki yakabirije indwara ngo yaririrwe kuri 40% ngo yari kwire kuba ngo ku weshyize ngo ku 100% urumvye kintu yego none gushima nabyo bazaze bavuge ture bazaze bavuga ati ngo kuki yashimwe cyane kubera iki abantu nyine n'abantu n'abantu abantu ni babi n'Imana yavuze ati wizera umwana w'umuntu avumwe urumva uwizera umwana w'umuntu avumwe abantu ni babi aranakwizera sha arakwizera urumva manza wumve abantu ni babi kubwindamu zabo ngira ngo inzo ndamo barazibonye pe ariko bakuyemo igisuzuguriro imbere y'abana b'abantu n'imbere y'Imana ariko izo ndamo barazibonye rero ndajya mbahe ubutumwa mbabwira ni mwarakoze no gutangira negative point kuko iriya negative point icyiza yakoze yatumye abantu benshi noneho bashaka kumenya ukuri nyirizina baza gushaka ukuri kuri ngiye ko ngiye rufite ukuri kwa nyako so bahise baza kunshakaho rero ukuri kuzuye nibyo byiza cyane urumva ku rundi ruhande biba byiza cyane nabo reka tubashimire izamahirwe yo kubashimira imana yo mu ijuru ibaho umugisha tubashimira none se reginise nabo aho bari nzi neza ko nibamara kumva iyi nkuru kuko ni hano hambere igeze yuko sheri wanjye ku cyumweru cyangwa se mu cyumweru gitaha ashobora gusezererwa mu bitaro kuko yatangiye koroherwa asundi ubu nitwazajya no tukajya no kumureba buriya tugomba kujyayo n'ubundi ngomba kujya kumuzana yani ibyo tugomba kuzikoza kabisa ngomba kuzajya kumuzana ni njye wamujyanyeyo ni ntajya ugomba kumuzana oya nibyo dr reka tugushimire kandi komeza ukomere wenda atabura wenda ibigucineye cyangwa se utabura abakomeza kugusonga ayo makuru bareke reka mbabwirira aga babwiye ati uburo nibwo tugiye gutangira ibyo mushaka ko dutangira mukubita ibigambo mushaka nzaza mbasubize ariko sheri wanjye yakize icyo nicyo kibazo ngiye nari mfite buriya bombo zarekura cyangwa zarekura
reka reka yo mana we Yesu Kristo mwami wanje reka ze kwa kuko arandusha hejuru ya komando hariho general shaho zagize ufata ushyira unuvati nzanze ushyiraho vi bugati ahura bambwiriye nge bari barananiye vi ahora bara se la vie ukomeza eruba kubera iki abana babantu nyine ni babi ubisaba ko na ubabwiza ukuri kugira ngo nabo bamenye ikibi bakoze gusa ariko twaba babari azana miliyoni nta kibazo mani bababari uzayigabana mu bibabire mani kubabari no kuvuga ayo magambo na bindi mani kubabarire mani guhumugisha ubwo ngusaba umugisha nk'uwo Yesu yasabiye Abisiraheli. Amen, ndawakiriye. Ubwo Yesu yasabiye Abisiraheli. Ndawakiriye. Ndagushimika byakoze cyane amafaranga ntuzanyime wamfura. Uba wagumbije. Banyarwanda banyarwanda kazi bwagumbije. Ntuzanyime. Turasohoka ngaha mujyana. Shababuretse. Ndiye kuvuga ribu. Chao ushatse wanakankandira kuri kamera wanakayibona. Nubwo ye se kubabaye nge simbabaye. Oya gihunda nezere ko shero wanje numvise inkuru nziza yuko agiye gutaha agiye gukira ibitaro bya Kibogora dushima bigiye kumusezerera mu mahoro. Urakoze cyane turagushimiye. Ya murakoze namwe. Chao chao.